Ko nabonye uwitwa Nkundineza Jean Paul, uri kumva? Mu kiriyo cyo kwa Aimable Karasira, wabonye ibintu yakoze? James, mu hariya mu kiriyo hakorewemo ibyaha byinshi, ntabwo ari we wenyine. Ndi kuvuga cya gihe nyine bazana umurambo, uri kumva? Wabonye ibintu yakoze aseekinga attention. Yakoze iki? Yaragiye, uri kumva, tayi amera nk'umuntu ngo urimo uraverifyinga umurambo, uri kumva? Awuhengereza, agira gute, aragenda ajya gukora n'ikiganiro, bro, noneho kwirimbi neza. Awusesengura se? Oya, avuga ngo Kugira ngo arebe nyine niba utakomerekejwe. Urakoze cyane. Buriya nanga kubivuga kuko n'ubushize urabizi ko hari n'undi muntu wigeze ugomba nyine yaragiye abwira cameraman ati: "Wowe unkurura, uba umfata," uri kumva? Anakora n'uburyo n'ibishoboka byose ku buryo araba uri kumva, araba ari muri frame neza. Noneho agakora nyine utwo tumanyeri, bro. Noneho bajya no ku irimbi, bagiye ku irimbi, arongera akajya avuga ngo hariya ngo hari abahungu ngo baje hano ngo bari mu kazi, ngo nababonye kuva kare. Ariko mu kiganiro se? Bro, mu kiganiro, man, mu kiganiro. Buriya ntabwo ari buriya, reka nkwereke, uriya muntu ntabwo arajya ku murongo neza. Ni ukuvuga ngo buriya aba akwiye kongera gusubirayo kugira ngo ashyire ubwenge ku gihe. Erega hariho umuntu wisabira gufungwa, bro. Bariya bantu Ariko nta nubwo ari ntimukabagirire impuhwe. ukubisaba, bano bahungu barabyinginga kabisa, umenya hari abaryohanye. Ababyisabira kugira ngo asubireyo, ngira ngo hari igihe baza hanze bakumva ubuzima bwo hanze bubananiye. Singabona abantu muri commentaire barimo barabivuga, n'abantu muri commentaire barimo barabivuga. Bro, narebye iriya videwo, ndavuga ni se ubu mubage, Bro, hari ibintu abahungu basigaye bakora kuri ubu, ariko si kuki bitangiye ubu ngubu? Noneho abantu eh? Buriya ntabwo aramenya ububabare yagiriye muri gereza, ageze hanze. Erega bariya Jay, ntabwo bishakira ari gufungwa. ukutamenya ububabare, Taifa. Hari indi agenda iba iri inyuma ya biriya. Hari ababa bakoresha bati: "Mwebwe mwisacrifiye mujye mu magereza kugira ngo bigende gutya." Sande, thank you. Ntabwo ari ububabare kutabimenya. Ntabwo ari Ibyo ari ububabare, gukora kuko muri arabizi. gereza si heza. Baravuga ati: "Wowe jyamo, tuzakurikirana n'iki n'iki." Kuko iyo ubonye bano bahungu, nawe utari umucamanza, utari umugenzacyaha, hari abantu bavuga ibintu ukumva wararubafunze kandi utari n'umugenzacyaha, nta n'akazi ufite muri leta. Kwibaza uyu muntu ibintu ari kuvuga. Oh, hari umuntu bita Alex aravuze ngo: "Erega bari mu kazi, barabibishyurira." Urakoze cyane, Alex, ni uko. Merci. Nibyo twavugaga. Cyane ko yahuye nabo cyane. Barakubwira ngo: Oh. "Bruno we, ibi bikorwa Ntabwo ibi bikorwa nongera na benshi, kugenda, nagiye ni uko mu abo tubona rukundo. ngo ni uko abo tubona ari bake." Uri kumva? Hi, Stella. Ya, Ese nibyo Taifa, kabisa. Taifa, Yo. uriya mutipe imyaka amaze mu itangazamakuru, B13, thank you very much. ayobewe, ntabwo yari azi izo rumours zari ziri ku rupfu rw'uriya mugabo? Yari agiye kuverifiya iki ku isanduku? Urakoze cyane. Ko ari Ahubwo se umunyamakuru. ujya ku isanduku y'umuntu ujyanye Baba kamera? bari muri gahunda zabo. None se ni Nyine. mwene wabo yari agiye kumusezera? Ngewe biriya bintu byo kujya no gushungera umuntu wapfuye ntabwo mbikunda pe. Njyewe uramutse uje nk'ubu ngubu, njyewe Ngewe Ase umuntu ubundi wanjye yapfuye ibi mukaza byaje muri ute byo abanyamakuru gutwara kamera ku mva nabakurikiza y'umuntu? imijugujugu. Umva tayi, njye sinkubeshye, mu rugo twagize ibyago ukazana kamera, ukazana ibikamera, ibiki byose, ubwira abantu ngo imigozi. begere hirya ngo bashyire muri frame barimo bararira. Ca nanjye twaserera pe. Maze ukajya kwiyauploadingira kuri YouTube. Uzi titre bashyiraho? Ahubwo se ubwo umuntu we wemera ko Uzi titre amushyira bashyiraho? muri iyo ntuza ari ngo kurira. Ngo intumbi wenda ya mama Gasuku ngo turayibo. Eba bro, ibaze no kuri Bariya nta bumuntu bafite. No hari igihe byabaye too much muri ya minsi nyine muri showbiz abantu Kandi ba bantu baba bagize ibyago baba bari kubegeza ngo Erega babahe umwanya. bano bana nabo usanga bakora ibintu utamenya. Nk'uri hari igihe abantu bavuga ngo baranize, ariko ugasanga n'amashuri yabo bize nayo harimo ikibazo gikomeye. Ni gute umuntu, wowe utekereza umuntu nka Clement, icya mbere yiyitiriye ibintu, icya kabiri agiye kugumura abaturage ngo baze kwigaragambya, icya kane arabizi ko yubatse bitemewe n'amategeko, yubatse babimubwira bati ibyo bintu n'ubundi arabizi ko bazabibomora, ariko we just aje guteza ikibazo muri rubanda gusa. Urumva? Ariko Taifa, urabizi ko Kandi ubwenge afite bwo mu ishuri naho afite abuhuriye n'ubwo aba followers. hanze. Eh? Erega kujya mu ishuri siko kuba umuhanga. Ni ukuri, ubwenge bwo mu ishuri ntaho buba buhuriye n'ubwo hanze pe. We Oya, Gukoresha no kuba ubwenge mu ishuri siko kugira karemano. ubwenge bwabo. Abatipe nibo barimo Cyane, kwisabira gereza ku cyane. mugaragaro. We Kwatendinga ishuri barakwereka barakwereka ibintu no uzi ko ngiye gukurayo icyo kintu iby'umumaro. uzi ko icyo kintu nashobora kugitinyuka. We barakwereka ngo aha hantu ntibyemewe, baguhaye icyangombwa cyo kuvugurura gusa, wowe utangiye kuzamuramo amashuri. Kandi Urabizi ko binanditse, umva se, bitemewe. Binanditseho ko nta Binanditseho. kindi kintu wemerewe guhindura, bro. Usibye kurushya abantu no kwigira umwere, warangiza ngo umwana ngo w'imyaka ngo 20 ngo ningahe, ngo iterambere rye, ngo ukaza ngo ugafata ibintu nk'ibi ngo ukabomora, uratera andi mbabazi kuri ibyo bintu. Kandi afite abana banywa miliyoni ku kwezi, muramubaza. Itegeko rya hano, tubanze turebere no muri ibi bihugu tubamo, niba bakubwiye ngo baragufata utwaye wasinze, ni DUI, nibyo, ntiwemerewe gutwara, nibyo. Ntabwo waza ngo ubabwire ngo muhamaye DUI, ngo kandi abana banjye ni impanga. Ngo abana banywa. Ngo sinzabona uko mbigiza, ngo ariko ntabwo ujya gutera iyo ntuza yawe hariya. Kandi barabikubwiye mbere ubizi. Ni itegeko rihari. Abantu rero bareke kuruhanya. Noneho rero natwe, kubera abantu bari aho imitwe iremereye, ibyo byaba bahana umuntu ngo he, ngo buriya ngo hari impamvu, ngo we urumva ubuntu nk'ubwo, ngo itegeko riranditse. Ah bro, nimba hari abantu babosha baba batuye hanze bazi n'uburyo bakurikiza amategeko, ariko bagashaka kuyangiza iwabo. Icyo ni ikibazo kabisa. Aba ari ikibazo rwose. Iki ni ikibazo gikomeye. Abasore rero n'inkumi, twese tugomba kujijuka. None se nabonye content bino bigarasha byakozemo. Nyine urumva nka Kirema nabanza ajye hariya, abanze Baba bakeneye yitekerezeho. kugira ngo bahite babona akantu bagiye. Iyo agiye hariya akitekerezaho, agatekereza ubuzima yari arimo hanze, nibwo yicara akemera akitekerezaho, akavuga ati: "Koko nari nakoze icyaha." Taifa, ugira ngo se baragaruka bakabitekerezaho? Reka reka, ahubwo bazi imijinya ari yose, ntabwo bishira. None se Taifa, iyo baba Ariko batekereza n'izi kamera ziroshya. Baza bakamumeneramo andi mafaranga. Kamera ziroshya. Araza Urumva bakamuha, agatangira bamutunze batubwiraga mikoro. Jean Paul. Oya, hari ibintu bibiri Nuko ubundi. yaratekereje. Hari uva yaratekereje, hari n'uvayo noneho yaragumutse. Hari uza ameze neza, ariko nka Jean Paul aza numvaga njye yaragiye mu murongo muzima. Arewe, twarabibonye ntagaseka. Ariko ubu ngubu noneho ibyo arimo biteye ubwoba, noneho yatangiye kwiyerekana uwo ari we. Cyane, ntabwo bajya bahinduka pe. Ntumva rero ngiye mburira urubyiruko, itegeko rirahari. Niba bakubwira bati ibi bireke, Itegeko ugomba kubireka. riramureba. Reka da, kwi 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 kwi, ewa njye ntabwo mu rindi kosa ry'icyo, ariko kare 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 kare. Reba uno mubyeyi ubandikiye, aho aba amategeko arakora. Umugabo wanjye bamwambitse igikomo kandi ntwite, mfite inda y'amezi Inda 7. y'amezi 7. Itegeko ni itegeko, rirahana. Cyane Ibaze. rwose. Ya. Batitaye ngo.